Umukino wa mbere muri Stade Amahoro ivuguruye, ni umukino wari umeze gute kuri mwebwe nk'abakinnyi wari uvuye mu kipe y'igihugu? Umukino wagendekeye gute, ishusho y'umukino? Umukino wagenze neza ku ruhande rwa Rayon Sports, kuko twabonye amahirwe menshi yo gutsinda, twabyaza umusaruro. Ku ruhande rwa navuga ko twiteguye iminsi 3, tubasha kwibyaza umusaruro. Babonye ko turi hejuru ya APR, sinavuga ko twagize amahirwe make kugira ngo tudatsinde. Nka kapiteni wa Rayon Sport kuva saison ishize, turabizi neza ko udafite amasezerano. Uvuye muri ekipe y'igihugu, uza umwitozo, ngira ngo wakoze umunsi umwe, wisuza mu kibuga. Navuga ko yagerageje no gutanga amanota uyu munsi nubwo mwaheje, ariko hari MVP, niwe mukinnyi mwiza cyane w'uyu mukino. Urwo rukundo ekipe udafitiye amasezerano, ukaza ukayitera match mu buryo buhutiyeho gutya, hereza abariyo icyizere. Bigeze kuri kanga y'ibiganiro byo kongera amasezerano, ntabwo bashobora kwimagina kukura mu by'ukuri umaze gukora performance nk'iyi. Niveau y'abakinnyi bandi barimo, urwego bariho, uragaragara ko ari wowe nyenyeri n'ubundi. Gira ikintu babwira cy'icyizere, kuko barahangayitse, bakeneye kubyumva. Igihari, turi mu biganiro na Rayon Sport ngo tumaze iminsi mubyumva, turimo turavugana benshi, twaravuganye, ariko hari ibintu bitarakemuka kugira ngo mbashe kongera amasezerano. Gusa ibintu byose byakemuka nakomeza muri Rayon Sport. Gusa mva mu mwana w'ikipe, igihe cyose bageneye manual, ko ejo perezida yajya turavugana, urabona cyo gukora, mfite n'ubwo ndavuga ngo gufasha ikipe yanjye hamwe n'Imana mbasha kuza bigenda neza. Gusa ku bwanjye amahirwe menshi nibigenda neza ku munsi w'ejo, mu Rwanda tuzagenda ku munsi w'ejo bizasiga. Kevin, gira icyo Byinshi byinshi bitarakemuka, kandi harimo siporo, harimo Rayon Sport, ni byinshi. Kevin, gira icyo uvuga ku bakinnyi bashya, surtout ku bakinnyi mwakinanye muri médiane. Richard binavugwa ko ari umukinnyi waba warabwiyeho n'ubuyobozi, ukavuga uti ni umukinnyi ngiye mbona uzi umupira, ugaruke cyane kuri Sefu mwabanye muri Rayon Sport. Ni abakinnyi ubonye gute, wagira inama Rayon Sport yo gukomezanya nabo uko babonye muri iyi match? Icya mbere kuri Sefu, njyamo njyanye ku bayobozi na perezida, mbabwira ko tumukeneye, ko ari umukinnyi twakinanye mva mu Isonga, akina mu Mavubi, so umukinnyi nzi neza ko yafasha Rayon Sport. So ku bw'amahirwe abayobozi turavugana, babasha kunyumva, bamwemerera. Ibe na Richard namubonye mu myitozo yabanzirije yo kwa niba mu Mavubi, ndakeka ugiye mu nzoga yo gukora imyitozo, mbwira abayobozi ko twebwe no muri Muhazi twarahuye kenshi, na umukinnyi mwiza, bishobotse bakana Muhazi mukaguza muri Rayon Sport, kuko yadufasha, kuko Rayon Sport ni ikipe ikina umupira, kandi umukinnyi buriya nka Richard avuga ko ari umukinnyi yadufasha mu kubaka Rayon Sport, uburyo twifuza kugeraho byose yadufasha, kuko umwanya wa mbere ndabona afite potential yo kuba yakina muri Rayon Sport. Kevin, ngira ngo saison mbere y'uko isoza wigeze kutubwira kuri Stade Kigali Pele, utanga recommandation ku bakinnyi, ku bayobozi ba Rayon Sport, uvuga ko bakeneye kongeramo quality, surtout mu bakinnyi, bagashaka abakinnyi beza, bakagura abakinnyi bakina atari test. Ariko uyu munsi twabonye nk'umusore bita Kokowete Udu wakiniye Musanze, ntabwo umuzi, ni abantu bamuzi, no kuri liste ntiyarariho, ariko yagaragaye amaze iminsi akora imyitozo muri Rayon Sport, yanakinnye nimero 23. Mwabonye kandi abandi bakinnyi mu by'ukuri nka Charles Bare, navuga nanone nk'uko saison yarangiye ameze toujours décevant, performance iri hasi cyane. Ni ibintu bikumotiva kuba noneho wavuga ngo ni abakinnyi nanjye nakwiyongeraho tugakora, cyangwa ubona still icyishyanga kikirimo, ubona ku buyobozi bwa Rayon Sport nanone bagifite urugendo rwo gukora, surtout gushaka quality? Nk'uko bivuze, hagati muri recrutement muri abakinnyi bose mwabona ntibasinya, baracyari mu biganiro. Kuko ku bwanjye abo nabonye beza ni bake, ahubwo bariya bose mugiye muvuga, yaba cyangwa bagiye Simba kimwe kuri 11, yaba umwataka, aho ku bwanjye urwego bariho ntabwo rwo gukina muri Rayon Sport. Gusa baracyashakisha buhoro buhoro, kuko mercato ntirarangira, ariko navuga ko mu gihe kiri imbere amafaranga naboneka baza ku bakinnyi beza. Kevin, yagira icyo utubwira ku mutoza Julien Mete, udufungukire, utubwize ukuri. Hari amakuru avuga ko nka Muhire Kevin n'abandi bakinnyi bakuru mwaba mutemeye ibyo yashakaga gukora byo gukinisha bamwe mu bakinnyi yagiye akoresha muri iyi minsi ishize. Ayo makuru, utubwize ukuri, Kevin. Ni umutoza no mu minsi ishize wenda bakinnyi ngo bakritikaga uburyo yapanze ikipe kuri match zikomeye. Icyo kintu cyaba cyabaye, Kevin, cyangwa se nuko umubona ni umutoza wo gukomezanya na Rayon Sport? Icyo navuga, Julien Mete yagomba gutoza match uyu munsi, ariko aza kugira ikibazo cyo kurwara mu nda. So ubwo abayobozi bavuga ko atameze neza, bakafata umwanzuro ko agomba gufata repos médical. So nyuma bababwira ko ameze neza, umwanzuro wamaze gufatwa, bavuga ko Uzegera kwa Mignone. Arese, okay, ubwiza bwawe musubize. Umutoza yashaka gukinisha abakinnyi bato amaze iminsi akoresha nyine. Icya mbere gihari, shakisha umunyezamu muto, turabyanga. Nicyo cyabaye, nta kintu. Umunyezamu? Uriya muto muto umwe muremure gusa, navuga muri 19. Yego. Yatwabyanze, nta kintu cyose yabaye, sigiye kurwara mu nda, nta bindi byabaye. Urakoze.